You've been an underdog in your relationship. Okay, sasa Andre inki kubisaba ku microphone twagarutse. If you've been an underdog in the weight room, if you've been an underdog ati sasa wabaye umuntu uciritse mu mubano wawe in life, ati mu buzima bwawe bwose abantu bahoze bagufata if you've been an umuntu uciritse cyase underdog financially, ati mu mitungo yakize amafaranga ufite uri underdog, I'm talking to that person ati umuntu nshaka kuvugana nawe uyu munsi who grew up without a father. wa muntu wakuze udafite papa we, Talking to that person ati umuntu nshaka kuvugana nawe uyu munsi who grew up without a mother. I'm wakuze adafite mama we, talking to that person uwo muntu nshaka kuvugana nawe who didn't grow up with handouts. I'm wa muntu utarigeze ugira ikintu ahabwa arimo arakura, talking to that person ati umuntu nshaka kuvugana nawe uyu munsi who maybe if you did ati hari wenda nubwo waba warahawe grew up with a little bit of handouts, ushobora kuba warakuze uhabwa utuntu duke, maybe you were misunderstood and ahari ntabwo abantu bigeze you gusobanukirwa, were overlooked, ati abantu ntabwo bakwitagaho, you were undervalued, and you wahawe agaciro gakeya, were mishandled and misguided. ati ntabwo wafatwaga neza, wayoborwaga nabi. You got a dream to buy a house. You got a dream for better ugomba kurota kuzagura inzu, relationships. You got a dream cyangwa kugira umubano mwiza, to win a fight. You got a cyangwa se ufite inzozi zo kuzatsindira mu Rwanda, dream to get your family out of the hood. You got cyangwa se urashaka kuvana umuryango wawe mu a bukene, dream to lose weight. I mean, ati cyangwa se urifuza ko wagabanya ibiro, whatever that dream is, whatever you have, that ati inzozi zose waba ufite muri kano kanya, goal, that improbable feat. Once ati hari uburebure buhari hano, you get it set, once you numara guhumurirwa nabwo, smell that, once you numara kubwihumuriza, get a feel for it, taste it, nutangira kubyumva, utangira kumva ukuntu bimeze. and the underdog Ati buriya underdog is an individual n'umuntu who refuses to live in the dark. wa muntu wanze kuba mu mwijima. Umva amagambo, They refuse to remain in obscurity. niba abantu baba baranze kuguma batazwi, They refuse to live in stress and banze kuba muri stress, overwhelming anxiety. banze kuba mu gahinda, They are somebody who is tired. Like niba abantu usanga bananiwe, when you come to the end of yourself, you got to get tired. Like you have to get tired. Tired. Something inside of you has this ati buriya umaze kunanirwa hari igihe unanirwa, snap. You got to get tired of being broke. wumva ushaka kuryama, hari igihe uzacyagera mu buzima ukumva urambiwe kuba umukene, kumva nta gafaranga ufite. When you get tired numara kunanirwa, of being coined the wumva gufata uduceri duke nta kintu bimaze, loser, being kumva ko uri umuhomyi, coined not ntabwo ntabwo udufaranga duke, enough, being overlooked and kandi wumva ko ibintu bidahagije ufite, undervalued and wa wundi wumva ko ahazwe kuba yafatwa nabi cyangwa se kuba nta gaciro afatwa, underpaid. wa muntu wumva uhembwa make, You got to get tired of that. When you get byose uzabinanirwa mu buzima igihe kimwe cyangwa se ikindi. tired, that's numara kunanirwa, when you win. ahubwo ntuzatangira gutsinda. The underdog is a person buri underdog ni umuntu that comes out on the playing field and says, wa muntu uza hano mu yes, kibuga, okay, I've been in this place of pain my whole life. I've gone without for so long. This is the day you make up in your mind where I field and says, okay, I've been in this place. Tired of that. When you get tired, that's when you win. The underdog is a person underdog ni umuntu that comes out on the playing field and says, wa muntu uza ku kibuga okay, akavuga ngo I've been in this place of pain my whole life. ati ubuzima bwawe bwose nabaye mu gahinda cyangwa se ahantu haba ububabare, I've gone without for so long. ati nabinyuzemo igihe gihagije, This is the day you make up in your mind where ahanga ni hano ugomba gukora intekerezo zawe, I will take the throne. ukavuga ngo mba gufata ubwami. I'm talking to that person uwo muntu nshaka kuvugana nawe uyu munsi, that is acquainted with pain. I'm umwamenyereye uburibwe, talking to that person ndi kuvugana n'uwo muntu that knows what it's like to uzi uko bimera come from nothing. guturuka ahantu na kimwe ufite, And so you literally have nothing to lose. ku buryo nta kintu na kimwe ufite cyo guhomba, And the only thing that's in your ku hand buryo ikintu ufite mu biganza byawe is a dream. ari inzozi gusa. The only thing that's in your hand ikintu ufite mu biganza byawe is I have what it takes to ahandi uvuga ngo get to the top of that mfite byose bisabwa hill. Because kugira ngo ngere ku musozi hejuru ibyo mfite kano kandi ibyo bihagije, I am not the wolf on the hill. kubera ko njye ntabwo ndi ikirura kiri ku musozi, I am the wolf climbing the hill. ahubwo ndi ikirura kigerageza kurira umusozi kijya hejuru. I have nothing to lose. nta kintu ufite cyo guhomba. Counted out, overlooked, ati ntabwo wigeze urebwa cyane cyangwa ngo umenywe, undervalued, wahawe agaciro gake, misguided, wayobowe nabi,
betrayed, waragambaniwe, somebody who has been really wa muntu dishonored, utarugezeho wubahwa na rimwe, disrespected, mwasuzugurwaga, somebody who has lost everything, umwe wahombye buri kimwe, who people stop believing in, is umwe abantu a batakizeye, very desperate person. ni wa muntu uba ushaka ibintu A cyane, hill, they're trying to bashaka uri umusore, achieve a dream. baba bashaka kugira inzozi zabo bazigereho, And when you are desperate, you iyo koko ushaka ikintu are cyane, very dangerous. And uwo muntu aba ari mubi a cyane, dangerous man or woman is cyase umugabo n'umugore uri dangerous, somebody who is a disruptor. ni wa muntu udatinya kuba yanagira iki, Play by the rules. They are udakurikiza amategeko, coming for blood. ni ba bantu baba bashaka amaraso gusa, amagambo. They are coming for blood. usanga ari amaraso bashaka gusa, amagambo. Your story Inkuru yawe is your fortress. ntabwo ari umutamenwa wawe, Your story, ahubwo inkuru yawe fuel. ni esanse. When you doubt the underdog, it's like Ati underdog cyangwa se umuntu wita underdog, Music. iyo umudawutinze cyangwa se iyo utangiye kutamwizera umushidikanyaho, to his ears. we abifata nk'ari umuziki mu matwi ye. Tell me I'm not good enough. Tell We mbwira ngo ntabwo mpagije, me I'm not strong enough. we mbwira ngo ntabwo mfite imbaraga Tell zihagije, me I won't finish. mbwira ngo ntabwo nzarangiza. There is this intrinsic emotion, this Gusa haba ari ibitekerezo bimurimo, instinct. ibitekerezo yiyumvamo muri we, You have just awakened the wumva ko lion in me. ahubwo we ukanguye intare iri muri we. Iyo umubwiye amagambo yose They said you can't do it. kubera ko wavuze ko utazabikora, They said you don't have what it takes to make kubera ko wabwiye ko udafite icyo bisaba investments. kugira ngo ubashe kubona icyo gishoro, They said you don't have what it takes to lose the weight. kubera ko bakubwira ko udafite icyo bisaba kugira ngo ubashe kugabanya ibyo biro, They say you don't have what it takes to hang on to your marriage. kubera ko bakubwiye ngo ntabwo ufite ibihagije kugira ngo ubashe kuhakomera mu mubano wawe muri mariage yawe. Everybody has been counted out. Ati buri muntu wese aba yaciwe intege, Everybody has been doubted. umuntu wese aba yagize gushidikanywaho. The underdog is not a person who Ati buri underdog ni wa muntu doesn't feel pain, ntabwo ari wa muntu utumva uburibwe, ndagira ngo wumve amagambo, doubt, and cyangwa se utashidikanyweho, fear. cyangwa se utagira ubwoba. The underdog is a person Underdog ni umuntu that turns that pain, ufata ubwo buribwe akawuhindura, that doubt, cyangwa se kugushidikanywaho, that fear ubwo bwoba bwose into their fuel. bakabigira esanse yabo, batuma bagenda. If you came from a place Nimba waraturutse ahantu where you had nothing, ubwo nta kintu wari ufite, that's everything that you need. ndagira ngo ubwire uyu munsi ibyo byonyine birahagije kugira ngo ubashe kuba wagira aho ugera. Nicyo kintu cyonyine ukeneye, kumenya ko ahantu waturutse nta kintu gihari, wavuye ahantu aho nta kintu mwari mufite, ibyo birahagije. Everybody wants a piece of the pie. Ati buri wese buriya bashaka umugati, ndagira ngo mwumve amagambo. Okay, everybody wants a piece of the pie. In Buriya buri wese aba ashaka umugati, ndagira ngo mwumve amagambo. any facet of life, in Mu gace k'ubuzima kariko kose, every arena you umuntu wese uzabona buriya aba ashaka umugati. walk in, there's pie. Aho ujya hose iteka ryose buriya haba hari umugati, aho watembera hose. And the thing is that Kandi ikintu gitangaje ni pie uwo mugati, doesn't get any bigger. The uwo mugati ntabwo ubyimba pie cyangwa se ngo ukure. never gets any bigger. Ati umugati ntabwo ujya ukura buri iteka ryose, It's the discipline, ahubwo disipurine ufite cyangwa se imyitwarire, kwa kundi ushaka ikintu, dangerous mentality kwa kundi ufite imitekerereze of ikanguye. an individual that says, Ati wa muntu umwe uvuga ngo I'm gonna push whoever I gotta push out ati nzasunika buri wese ngomba gusunika, my way to muvane mu nzira yanjye get my piece of the pie. kugira ngo mbashe kuba nabona umugati wanjye, agace k'umugati wanjye. Those are the people that get the pie. Aho ngo nibo babasha kubona umugati muri ubu buzima turi, Because the pie doesn't get any bigger and the kubera ko umugati ntabwo ujya ukura. pie does not pursue you. Umugati buri iteka ryose ntabwo uzaza kugushaka, cyangwa se umugati ntabwo ukwishakira, You have to go after it. ahubwo umugati iteka ryose nitwe tuwuhiga. So- Umugati ntabwo uzagushaka. Whatever it is that you're going after, Buri kimwe cyose urimo urakurikira muri kano kanya, whatever it is you feel as though you've been destined to do, ati cyangwa se ikintu umva ko herewe ko kwigena ujya kugishaka, are you willing to push whoever, whatever out of your way, ese witeguye ko wasunika buri kimwe cyangwa se icyo ari cyo cyose kikakuvira mu nzira get your piece of the pie? kugira ngo ubashe kugera ku mugati wawe. So if you're listening to me right now, there's anything Nimba uri kunyumva Andre Inc uyu munsi, in your life that is ati defeating nimba hari ikintu mu buzima bwawe you, kirimo kiragutsinda, if there's anything in your life that seems like an improbable feat, ese urabona hari ikintu mu buzima bwawe gishaho kigoye cyane, you gotta smell blood. Once you get ugomba guhumurirwa that amaraso. scent like a hound dog, you Numara kumva umuhumuro w'amaraso nk'imbwa y'imigi, get that scent,
maze kumva You umuhungu see what is possible. You see what you are uzamenya ko bishoboka capable of. ukabona ibyo ushoboye In the face of adversity, in the face ati mu maso y'amakuba of challenges, in the face mu of maso y'ibyo bintu byose biguhanganya everybody that says you are not mu enough, maso y'abantu bakubwira ngo ntago uhagije you're not tall enough, you're not big cyangwa se ngo ntago uri muremure bihagije enough, you're not wide enough, ntago ubyibushye you're cyane not fast enough. cyangwa se ntago wihuta cyane It's in that very moment muri ako kanya uba uhura n'ibyo bigusha byose that the dreams got to get bigger than the nibwo inzozi zawe zigomba gukura disappointment, zikaruta gutengurwa nk'uko cyane than the fear, than the inzozi zawe zigakura zikaruta ubwoba anxiety, than the zikaruta ako gahinda stress, than the overwhelm. zikaruta stress It's zikaruta n'umunaniro got to get bigger. The dream, once inzozi zawe zigomba gukura that dream gets bigger and you get a kuko inzozi zawe zamaze gukura set for that dream, watangiye kumva umuhumuro w'izo nzozi zawe you start to smell that dream. za nzozi wifuza kuko watangiye kuzihumurirwa There's nothing on planet Earth that can stop you. muri iyo kuno muhumbe dutuyeho nta kintu kimwe gishobora kuba cyaguhagarika wamaze kugera muri iyo level You become armed and dangerous. You are the uba umeze nk'umuntu ufite intwaro most dangerous kandi uri mubi cyane individual ati uri umuntu ukomeye cyane cyangwa se ukanganye muri ino si on planet Earth. amagambo Andre Inc An underdog is just somebody who refused ati Underdog ni wa muntu to live in the setback. uba waranze kuba mu bintu bimusubiza It inyuma is a person ni wa muntu who rebels against your reality. ni wa muntu utagenda nk'uko abandi bashaka kumubwira ndajya nkumva amagambo sasa Reality of me is that I'm not enough. ati muri cya gihe abandi baba bakureba nk'aho udahagije The reality of me is that I'm not qualified. abandi bakakureba bakakubwira ngo wowe ngo ntago ushoboye The reality of me is that I'm not quick enough, ati abandi bakakureba bakakubwira ngo ntago wihuse bihagije fast enough, cyangwa se ngo ntago uvuduka cyane I'm not tall enough, ati ngo ntago ndi muremure bihagije I'm not linear enough. cyangwa se ntago ndi ku murongo This is your reality. ati mwene uko mumfata Our reality of me gusa njye uko nifata is that all I have is nuko ibyo byose mfite muri kano kanya I need. I'm coming nibyo nkeneye after everything ahubwo ngiye gukurikirana muri cyose nshaka you said I couldn't have. bya bintu byose avuze ko ntazashobora kugeraho If you're gonna come back from the setback, nimba ushaka kuva mu gusubiza inyuma the number one thing you have to do is make up ikintu cya mbere ugomba gukora your mind that tegura intekerezo you zawe are no longer going to live in the pain of the past. kubera ko ntabwo uba ugomba kuba mu gahinda kahahise hawe Pain is inevitable. buriya gahinda cyangwa se uburibwe ni ahantu wabucikira It is unavoidable. nta n'uburyo wabwirindamo And when we talk about this underdog mentality, iyo turimo tuva ku imitekererzo y'umu Underdog the underdog is just a man or woman Underdog ni umugabo who has made up their cyangwa se umugore mind. wamaze gutunganya intekerezo ze They are no longer going to live in their setback. abo bantu ntabwo bagishaka kuba mu bintu basubiza inyuma No longer going to live in your reality. ntabwo ari babona bashaka kubaho nk'uko ubu bashaka kubareba cyangwa se uko ubafata wowe ntabwo bagishaka kubaho gutyo Reality of me says I'm not enough. kubera ko uko ubafata uba uvuga ngo ntabwo bahagije Your reality of me says I can't do this. ati wowe uko ubafata uvuga ngo ntabwo ibyo wabishobora Your reality of me says you won't finish today. wowe uko ubifata uvuga ngo uyu munsi ngo ntabwo narangiza My reality says gusa njyewe uko mvuga cyangwa se uko nifata all I have ibyo mfite muri kano kanya is all I need. nibyo nkeneye I'm not living in my setback any longer. ntabwo nyishaka kuba kubinsubiza inyuma ukundi I'm moving forward. ndimo ndagana imbere When we talk about a dog mentality, iyo turi kuvuga imitekerereze y'imbwa the dog scrambles, muri imbwa zirashwanyaguza the dog barks, imbwa ziramoka dog runs after whatever it wants. imbwa zirukanka nicyo zishaka When a dog is hungry, imbwa ishonje move out of his way. baba ruve mu nzira yayo For blood, kubera ko iba ishaka amaraso you don't have what you want impamvu udafite icyo ufite mu munsi mu buzima cyangwa se ushaka mu buzima because you are not hungry enough. ni ukubera ko udashonje bihagije Push, ugomba gusunika ugasunika ugasunika 9 times out of 10, the underdog ati 9 ku 10 always comes out with the win. abantu b'Underdog usanga batsinda The underdog was more hungry. kubera ko Underdog ni wa muntu uba ushonje cyane The wolf that is on the hill is never as hungry muri ikirura kiri ku musozi hejuru as the wolf that is climbing the hill. ntabwo kiba gishonze nk'ikirura Underdog is still kirimo cyurira umusozi trying to prove himself. The ati Underdog ni wa muntu ugishaka kugira ngo yigaragaze underdog is still trying to tell the world, ati Underdog usanga bagishaka kubwira isi I can do this. ibi nabikora And the underdog is an individual who Underdog ni wa muntu live in the dark. wanze kuba mu mwijima Andre Inc niye mwumvaga ufite igitekerezo cyangwa se inyunganizi amagara kuri 0785 08 39 21